ashimwe. Imana ni nziza kandi ibihe byose Imana ishimwe cyane. Imana yacu ni nziza cyane nkuko mubivuze koko, kandi ntabwo ari uko hari umuntu wayibyigishije, ahubwo Imana yacu kuba ari nziza niko iteye, niyo kamere yayo. Izina ry'Imana yacu ntabwo icyubahiro. Reka njye namwe dufatanyirize hamwe gushima Imana muri Zaburi y'107. Zaburi y'107 haranditswe ngo nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Abacunguwe n'Uwiteka bavuge batyo, abo yacunguye akabakura mu kuboko k'umwanzi, akabatarurukanya bakura mu bihugu aho izuba rirasira n'aho rirengera, ikasikazi no ku nyanja. Bazerereye mu butayu mu nzira itagira abantu, ntibabona umudugudu wo kubamo, bicwa n'inzara n'inyota, imitima yabo igwa isari, maze batakira Uwiteka bari mu byago, abakiza imibabaro yabo. Abashorera mu nzira igororotse kugira ngo bagere mu mudugudu wo kubamo. Abo bashimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu. Kuko yahagije umutima wifuza n'umutima ushonje wujuje ibyiza. Abandi bicaraga mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu, baboheshejwe umubabaro n'ibyuma, kuko bagomeye amagambo y'Imana bagasuzugura imigambi y'Isumba byose. Nicyo cyatumye nshishisha bugufi imitima yabo mu ruho, bakagwa ntibagire ubatabara. Maze batakira Uwiteka bari mu makuba, abakiza imibabaro yabo. Abakura mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu, aca iminyururu yabo. Abo bashimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu. Kuko yamennye inzugi z'imiringa, akavuna ibihindizo by'ibyuma. Ibirimarima bibabarizwa ibicumuro byabyo no gukiranirwa kwabyo. Imitima yabo ihurwa ibyo kurya iyo biva bikajya, bakegera amarembo y'urupfu, maze bagatakira Uwiteka bari mu byago, akabakiza imibabaro yabo. Akohereza ijambo rye, akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Abo bashimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu. Imana ishimwe cyane. Iyi Zaburi ndayikunda cyane kuko itugaragariza kugira neza kw'Imana mu buryo bukomeye. Bavuga imigabane myinshi cyane y'ibyago abantu duhura nabyo muri iyi si, kandi muri ibyo byago byose nta na kimwe Imana ibifitemo uruhare, ahubwo niyo mwabibonye biterwa no kuyoba kwacu, biterwa no kugomera amategeko y'Imana, biterwa no kwica amategeko y'ubuzima tukarwara. Ariko kuri buri ngingo yose batugaragarije yuko iyo umuntu atakiye Imana ntabwo imurwaye inzika, ntabwo Imana imukubitira agatoki ku kandi, ahubwo iyo Uwiteka agize Imana umuntu akamuhindukira agatakira Imana, ibyanditswe byatubwiye ngo Imana irumva kandi ikamutabara. N'ubundi no kuba turiho tugihumeka ni kubw'ineza Imana yatugiriye, ntabwo ari ukubera ubwiza butangaje twari dufite imbere yayo, ahubwo nk'uko biri kuri kamere y'Imana. Imana yacu ni nziza cyane mu buryo bwihariye. Imana yaraturinze, kandi by'umwihariko ndashimira Imana cyane kubw'iyi minsi 30 k'ukwezi tumaze hano ku Muhima dufite amateraniro. Imana yabanye natwe mu buryo bukomeye cyane, nubwo mu by'ukuri bivugwa yuko uyu munsi ari gusoza aya materaniro, ariko ndabizi neza yuko aya materaniro aba yarabaye itangiriro ry'umurimo w'ubuntu bw'Imana mu mitima y'abantu bamwe babyitayeho kandi bakabiha agaciro, bakumvira irarika ry'Imana. Icyo nicyo kintu nshimira Imana cyane kuruta ibindi. Kandi ndashima Imana uburyo yagiye twigaragariza mu ijambo ryayo, ikatugaragariza uburyo ifite umwete mwinshi n'ubushake bukomeye bw'uko nubwo umuntu yaba yarakoze ibyaha byinshi cyane, akaba yaratakaje amahirwe menshi cyane, Imana yongeye kuturarika muri aya materaniro kugira ngo nitwemera kwihana, Uwiteka dusohoreze amasezerano ye yose. Kandi nk'uko twabibonye, Kristo ari hafi kugaruka. Aya mahirwe dufite yo kumva ijambo ry'Imana ubu nge namwe tuvugana, ari mu mahirwe ya nyuma abantu bafite. Hari igihe abantu babibeshya ngo n'ubundi hazaza andi materaniro, no mu kwa gatanu dufite amavuna, no mu kwa karindwi, no mu kwa munani, no mu kwa 12 n'ahandi. Hari igihe umuntu aba yibeshya ngo n'ubundi hazaza andi materaniro ngo azihana ku materaniro azakurikiraho. Ariko nababwiye amagambo Ellen White yanditse mu gitabo cy'inamazirwa itorero icyiciro cya 56 icy'abasore bahamagarira gukora, ndetse na Dawidi akakivuga yagiye avuga ngo uyu ni wo munsi wacu wo gukirizwamo. Ellen White yaranditse ngo buri munsi uko bwije n'uko bukeye, iyo umuntu ari gutinda kwiyegurira Imana, yaravuze ngo buri munsi uko bwije n'uko bukeye niko ikirere kidutandukanya n'ijuru kirushaho kwaguka. Aravuga ngo itegure guhabwa ubugingo buhoraho ufite umwete utigeze ugira. Aravuga ngo igisha ubwenge bwawe gukunda Bibiliya, ukunda amateraniro yo gusenga, ngo ariko kuruta ibindi byose ukunda ibihe umutima wawe uvuganiramo n'Imana. Nikiro mbifuriza
Ndashimira kandi buri muntu wese uburyo yagize uruhare muri aya materaniro, nubwo mu bintu nk'ibi ngibi havugwamo amazina y'abantu bake gusa, wenda ukagira ngo nibo bagize uruhare mu gutuma biba, bakavuga ababwiriza, bakavuga amakorari, bakavuga abayobozi bababaye ku ruhembe rw'imbere kugira ngo ibyo bintu bitegurwe, bagakora amanama, bakagena n'imigambi uko bizagenda. Ariko ntabwo abo bantu aribo bagize uruhare rukomeye kandi runini rw'ingenzi mu gutuma amateraniro nk'aya ngaya agenda neza. Buri muntu wese aba afite uruhare rukomeye, by'umwihariko abaza mu materaniro kugira ngo batege amatwi, kuko wenda niba munatekereza yuko kuvuga ngo gutyo umuntu abwiriza byo bifite agaciro kanini cyane, burya ntabwo umuntu akizwa cyane no kuvuga, ahubwo akizwa no gutega amatwi. Niyo mpamvu Yesu yigeze kubwira abantu ati mwebwe nimunaceceka n'aya mabuye azavuga, ariko abantu bakire. Ndabyibuka igihe Mose Imana yamuhaga kubaka ubuturo bwera, iyo musomye muri Bibiliya musangamo izina rya Mose n'irya Besaleli na Oholiyabu nk'abantu bagize uruhare, niyo mazina yonyine avugwa mu kubaka ubuturo bwera. Ariko ibyanditswe bitubwira uruhare rwa buri Mwisirayeli wese. Azana amaturo y'ubushake, abandi bantu bakazajya bitanga, bagatanga igihe bakajya gukora ibyo bikoresho, bakavugamo abagore batanze indorerwamo zabo ngo zicurwemo igikarabiro, murabizi cyabaga imbere y'ubuturo bwera. Buri muntu wese mu murimo w'Imana, Imana yagiye imuha umwanya n'icyo agomba gukora, ahubwo buri muntu wese akwiriye gushimira Imana iyo migisha yaduhaye yo kugira ngo dukorane nayo. Kuba dutura amaturo, dutanga icya cumi, tubwiriza, tuyobora, ntabwo ari faveri cyangwa ntabwo ari neza tuba tugiriye Imana, ahubwo ni neza Imana yatugiriye kugira ngo twemere gufatanya nayo. Rero Imana ishimwe cyane, kandi ndashimira n'abayobozi ba hano ku Muhima uburyo ibi bintu bemeye ko bibaho kandi bakabiyobora, kuko ndabizi ko atari ahantu henshi, atari abayobozi benshi babyemera ko byagenda nk'uko byagenze. Bityo ndahamya neza yuko mu mwenda abayobozi baba barimo bizera, abayobozi bo ku Muhima ndabizi hari umwenda bagabanijeho kubw'amateraniro nk'aya, nubwo byanga bikunze kubw'inshingano bafite kuba Yesu hari igihe kigisigaye kugira ngo agaruke. Uwo mwenda uzakomeza, ariko byibura hari ibiba bivuyeho, cyane cyane yuko ibyanditswe bitubwira ko abizera tuyobora tuba tuzababazwa. Niyo mpamvu tuba tugomba gukora ibishoboka byose ngo ubugingo bwabo bukire. Tugiye gusoma amagambo pasiteri yadusomeye mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto. Mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya 5 ku murongo wa 10. Kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri, ari ibyiza cyangwa ibibi. Ijambo ry'Uwiteka ritubwira inshuro nyinshi cyane igikorwa cyitwa guca urubanza buri gihe guhera mu gihe cya kera, nubwo mu by'ukuri haba hari umunsi Imana yateganije n'ubundi igihe Kristo azaba agarutse, ntabwo ari bwo urubanza ruzacibwa. Nk'uko mubizi mu mwaka w'1444 nibwo Kristo yavuye ahera cyane, ajya ahera cyane kugira ngo akore imirimo ibiri, umurimo w'umutambyi mukuru wo kutuvuganira buri muntu wese wihanye ibyaha byo mu bwoko bw'Imana, ngo akoreho n'umurimo w'ubucamanza. Kandi n'urwo rubanza rubera ahera cyane mu buturo bwera bwo mu ijuru rureba abo mu bwoko bw'Imana. Ibyo nge namwe tubisoma muri Bibiliya, cyane cyane yuko abatari muri uwo mugabane ibyabo bizasuzumwa mu gihe cy'imyaka 1000, kuko igihe Yesu yabwiraga abigishwa be yuko azabagira abacamanza bo gucira abantu imanza, iyo icyo gihe kitazabaho nta zindi manza twajyaga kuzaca, bitewe n'uko n'ubundi zari kuba zararangiye. Ariko ikintu gikomeye cyane kiri muri uyu murongo ndagira ngo mukiteho. Pawulo yaranditse ngo abantu twese igihe kizagera tugaragarizwe imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, kugira ngo buri muntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri. Biravuga ngo mu gihe umuntu ariho kandi agihumeka. Nubwo abantu benshi bakora ibikorwa bitewe n'uko ibyinshi ntabwo bigira ingaruka ku muntu zihita zigaragara ngo zimubabaze, yumva ko ibyo bintu biremereye, ariko buri jambo ryose umuntu avuga, buri gikorwa cyose umuntu akora, cyaba ari icyiza cyangwa ari ikibi, ndetse ibyo bintu umuntu abikora mu munsi umwe, uwo munsi ugatambuka ukaba utazagaruka. Ariko nagira amabwire ngo ibyo bintu biragenda bikajya kudutanga imbere kugira ngo bizashinje buri muntu wese mu rubanza, bimugenere uruhande agomba guhereramo, bimugenere n'ingororano uwo muntu agomba kubona. Bivuze ngo buri muntu wese uzirikana aya magambo akwiriye kubaho kandi agakora nk'uzi neza yuko igihe kizagera ibyo yakoze bikongera bikamugarurirwa, ngo abwirwa amagambo avuga ngo dushingiye kuri ibi ugomba kubona ingororano ziteye zitya. Ngiye kongera mbabwira ikintu, nimujye muri Daniyeli. Nubwo ibi bintu wenda uwo munsi uzabaho, ndagira ngo mwite kuri ijambo tujye gusoma muri Daniyeli igice cya 5. Hari umugabo witwaga Belushazari. Nubwo ibi bintu bizagira umunsi runaka, ibi bintu bikabaho nk'uko Pawulo yabivuze, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Buri munsi wose nk'uko ngiye kubibasomera n'ubundi, iby'umuntu byose mu ijuru birasuzumwa.
kugira ngo umenye uburyo ibi bintu bisuzumwa kandi ntibyirengagizwe, kandi kugira ngo umenye uburemere bwabyo, tugiye gusoma muri Daniyeli igice cya 5. Umwami agira ibirori abona intoki zandika ku rusika. Umwami Berushazari ararika abatware bakuri 1000 ngo baze mu birori, abatunganiriza ibyo kurya n'ibyo kunywa. Muri ibyo birori umwami nawe anywera vino imbere y'abo batware 1000. Nuko Berushazari agisogongera kuri vino ategeka ko bamuzanira ibintu by'izahabu n'ifeza, ibyo se Nebukadinezari yari aranyaze mu rusengero rw'i Yerusalemu, kugira ngo umwami n'abatware be n'abagore be n'inshoreke ze babinyweshe. Bamuzanira ibyo bintu by'izahabu byakuwe mu rusengero rw'inzu y'Imana yari Yerusalemu. Maze umwami n'abatware be n'abagore be n'inshoreke ze barabinywesha, banywa vino, bahimbaza ibigirwamana by'izahabu n'iby'ifeza n'iby'imiringa n'iby'ibyuma n'iby'ibiti n'iby'amabuye. Uwo mwanya haboneka intoki z'umuntu zandika ku rusika ruhomye rw'inzu y'umwami aherekeye igitereko cy'itabaza. Umwami abona ikiganza cyandika. Abibonye mu maso ye hahinduka ukundi, gutekereza kwe kumuhagarika umutima, ingingo z'amatako ye zicika intege kandi amavi ye arakomangana. Umwami atera hejuru ati, nimunzanire abapfumu n'abakarudaya n'abacunnyi. Abo banyabwenge b'i Babuloni baje, umwami arababwira ati, uri busome iyi nyandiko wese akansobanurira impamvu yayo, azambika umwenda w'umuhengeri n'umukufi w'izahabu mu ijosi, kandi azaba umutware wa 3 mu bwami. Nuko abanyabwenge b'umwami bose barinjira, ariko bananirwa gusoma iyo nyandiko cyangwa kumenyesha umwami uko isobanurwa. Umwami Berushazari ahera ko ahagarika umutima cyane, mu maso yahinduka ukundi, n'abatware barashoberwa. Ndagira ngo mutekereze iki kintu. Niki cyahagaritse umutima wa Berushazari? Niki cyatumye mu maso yahinduka ukundi? Niki cyatumye ingingo z'amatako ye zikomangana? Kandi ibintu byanditse ku rusika Bibiliya itubwiye ngo ntabwo yari azi ibyari byo. Ntabwo Berushazari ibyo bintu yari abizi ngo amenye ko ari umuvumo umutangarijwe, cyangwa se ngo amenye ko ari irindi shyano riguye. Ndagira ngo mabwire iki kintu. Ikintu cyakanze umutima wa Berushazari akamera nk'uko tubisomye, ntabwo ari ikiganza kidafite umuntu gifasheho, ntabwo ari cyo. Kuko mu bintu yahamagarije abantu ababaza, ntabwo babajije ngo amakuru y'iki kiganza kitagira umuntu ni makuru ki. Sicyo yabajije, sicyo cyamuhagaritse umutima. Niki cyahagaritse umutima wa Berushazari? Ko ibintu byari byanditse ku rusika atarabizi. Ndagira ngo mabwire iki kintu. Ibintu byari byanditse ku rusika, nubwo Berushazari yasomye urwo rurimi rukamuyobera, n'abantu bamurebaga yari atumiye ibyo bintu bikabayobera. Ibintu byari byanditse ku rusika, Berushazari yari yarabibwiwe n'Imana, arabiteguzwa nk'uko buri muntu wese icyo gihe yagitegujwe. Ibintu byari byanditse ku rusika wari umwanzuro w'urubanza rw'imibereho ya Berushazari, rw'amararika menshi y'Imana, rw'ibintu yagiye yibonera Imana ikora akabirengaho, akanga umuburo. Nuko Imana yohereza ikiganza imutangariza umwanzuro w'urubanza rwe rwakiriwe mu ijuru. Ntabwo ikibazo Berushazari yari afite ari ikiganza. Yaravuze ngo iyi nyandiko ni nyandiko ki kandi isobanurwa iti? Ntabwo yavuze iby'ikiganza. Reka wumve ahantu urubanza rwa Berushazari rwafatiye, agasuzumirwa mu bitabo, mu byanditswe mu bitabo, agasuzumirwa mu mibereho ye, hanyuma Imana imwoherereza umwanzuro w'urubanza ngiye kubasomera. Umurongo wa 18. Byarabayobeye bahamagara Daniyeli. Daniyeli asezeranirwa ingororano, ariko kubera ko yaramaze kubona ko ubwo bwami bwamaze kugera ku iherezo, Daniyeli abwira umwami ati, umva rero mwami, umurongo wa 17, impano zawe uzigumanire kandi ingororano zawe uzihundi, ariko ndasomera umwami inyandiko musobanura impamvu yayo. Icyama buri muntu wese muri iri teraniro akagira kwizera gushikamye nko kwa Daniyeli, kuko Daniyeli yitegereje ubwo bwami asanga bugeze ku iherezo. Aravuga ati, ingororano z'ubu bwami bwamaze kurangira, ingororano z'ubu bwami bwamaze gucirwaho iteka, ntazo nshaka. Ni bangahe uyu munsi bizera ko Kristo agiye kugaruka, bizera ko isi yacu igeze ku musozo, ku buryo n'abatazi ijambo ry'Imana ibi bintu bose barabyiteze, ariko bakabakirukanka inyuma y'ingororano z'iyi si zikabatandukanya n'Imana? Nigeze kubabwira ikintu, yaba ari abantu bakomeye muri iyi si, gukomera kwabo ntabwo bakigufite iminsi myinshi. Yaba ari abantu bafite ubutunzi muri iyi si, ubutunzi bafite uretse ko bwo murabizi ko bamaze no kubunyagwa, ntabwo ubutunzi bafite bari kwitirirwa, ntabwo bari bumarana iminsi. Ntabwo kugubwa neza ko abantu muri iyi minsi bafite bari bukumarana iminsi. Kandi ikindi, n'abababaye, n'abashonje, n'abadafite ibyo barya, n'abadafite ibyo bambara naho baba,
agahinda kabo n'imibabaro yabo ntabwo biri bumare iminsi myinshi, igihe cyarangiye. 18 umva nyagasani, mwumve umwanzuro w'urubanza, mwumve n'ahantu Imana yahereye yinginga Berushazari nk'uko yinginze buri muntu wese. Buri muntu wese atekereza amakuru y'ibi bintu, kuko ibintu ngiye kubasomera kuri Berushazari. Imana yahereye imucira urubanza, buri muntu wese aya mateka n'aya makuru arayafite hatavuyeho inyuguti n'imwe. 18 Daniyeli abwira umwami ati umva nyagasani, Imana isumba byose yahaye so Nebukadinezari ubwami no gukomera n'ubwiza n'icyubahiro. Abantu b'amoko yose y'indimi zitari zimwe baramutinyaga, bagahindira imishyitsi imbere ye kubw'icyubahiro Imana yamuhaye. Yicaga uwo ashatse kwica, akarokora ashatse kurokora. Yogeza uwo ashatse kogeza, agacisha bugufi uwo ashaka gucisha bugufi. Ariko yishyira hejuru mu mutima, yinangira umutima, bimutera kuba umunyagitinyiro mu byo yakoraga. Niko gukurwa ku ntebe y'ubwami, maze icyubahiro cye bakimukuraho. Nuko yirukanwa mu bantu, umutima we uhindurwa nk'uw'inyamaswa, abana n'imparage, akarisha nk'inka, umubiri we utondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kugeza aho yamenyeye ko Imana isumba byose ari itegeka ubwami bw'abantu kandi kubwimika mu bishatsi. 22 Ariko wowe mwana we Berushazari, ntiwicishije bugufi mu mutima wawe nubwo wamenye ibyo byose. Imana imusubiza mu mateka hahise. Mwibuke yuko Berushazari yari umwami w'umupagani, ntabwo ari umwisirayeli. Ariko mwibuke Abaroma igice cya 2 handitse amagambo avuga ngo abantu bose bapfuye batazi amategeko bazacirwa urubanza hadakurikijwe amategeko. Muri aya magambo babwiye nta mategeko icumi avuzwemo mu mvugo yewe n'ubwo arimo n'ubundi. Muri aya magambo nta mwuka w'ubuhanuzi uvuzwemo, kuko i Babuloni nta mwuka w'ubuhanuzi bagira. Muri aya magambo nta byigisho byo mu mavuna bivuzwemo, kuko i Babuloni nta mavuna bagira. Imana imubwira amahirwe yose yamuhaye, iramubaza iti so Nebukadinezari ajya ku ngoma ntabwo ubizi? Wibagiwe ko atari uko arushaga abandi bami imbaraga nyinshi? Berushazari asanga ibyo bintu arabizi. So Nebukadinezari igihe yagiraga icyubahiro amahanga yose akamutinya, ibi bintu ntabwo byibukana n'umuntu wamuhangara. Berushazari asanga ibyo bintu yarabibonye. None igihe icyubahiro cye cyamurwaga akajyanwa mu gasozi, akajya kurisha nk'imyaka 7, kandi ubwami bwe ntihagire undi muntu bujyaho, Imana ikaburinda kugeza igihe yabusubiriyemo. Nishimye yashimye Imana atangaza ko ariyo Mana yonyine. Ibyo bintu ntabwo wari ubizi. Berushazari asanga ibyo bintu yarabizi. Berushazari ataramenya n'iyi nyandiko, ibi bishinja byari ku mutima we. Ni amahirwe angana iki? Ni ibintu bingana iki twitegereza bibera hatuzengurutse? Ni ibintu bingana iki amatwi yacu yumvishe n'amaso yacu akabireba, nyamara umugambi Imana yabyoherereje ntugerweho? Kandi abantu babibwira ngo betambutse. N'ubu ngubu iminsi 30 iragiye y'amateraniro twari dufite, abantu bagiye kumva yuko n'inkuru bari bujyane batiye amateraniro arashoje. Ariko nagira mabwira iki kintu, ntabwo ibi bintu bishoje, ahubwo umurimo nyirizina Imana yabitumye kuri buri muntu wese wumvishije ijambo, uwo murimo uratangiye. None amaherezo yawe azaba ari ayahe? 22 Ariko wowe mwana we Berushazari, ntiwicishije bugufi mu mutima wawe nubwo wamenye ibyo byose, ahubwo wishyize hejuru ugomera Uwiteka Imana nyir'ijuru, bakuzanira ibintu byo mu nzu yayo, kugira ngo wowe n'abatware bawe n'abagore bawe n'inshoreke zawe mubinyweshe vino, maze uhimbaza ibigirwamana by'ifeza n'iby'izahabu n'iby'imiringa n'iby'ibyuma n'iby'ibiti n'iby'amabuye, bitareba ntibyumve ntibyitegereze. Ariko Imana ifite umwuka wawe mu kuboko kwayo, nyir'ukumenya imigendere yawe yose, nturakayishingisha. Buriya ntimureba Uwiteka niwe ufite umwuka buri muntu wese mu kuboko kwe. Nubwo abantu mubona baba ari abakomeye, ukabona abantu wenda bafite n'imbunda babari inyuma barabarinze, urugo rw'umuntu rukararwa n'abantu bafite imbunda cyangwa n'abandi barinze mu buryo bwose, Imana niyo irinda umuntu uri mu nzu, ikarinda n'umuzamu uraririye inzu. Nibyo cyangwa si byo? Nicyo gitumye Imana itegeka ko icyo kiganza cyiza ikacyandikisha inyandiko. Murongo 25 kandi byanditswe n'ibyibi mene tekeri ufarisini, kandi bisobanurwa bityo. Mene bisobanurwa ngo Imana ibaze imyaka umaze ku ngoma iyishyiraho iherezo.
tekeri bisobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara ko udashyitse. Imyaka tumaze, Imana niba iramutse yishyizeho umusozo kuri uyu mugoroba cyangwa mu cyumweru kimwe cyangwa mu mwaka umwe, mbese natwe mu bipimo byo mu ijuru iyo dupimwe dusanga dushyitse? Kandi Uwiteka ateganije ibyangombwa byose. Ibyo bintu twarabyiganye muri aya materaniro. Imana yashyizeho ibyangombwa byose bigomba guhaza ubukene n'ingorane za buri muntu wese ushaka kwiyegurira Imana, ku buryo ku musozo Imana izatsindishirizwa ko ntacyo itakoze. Wapimwe mu bipimo ugaragara ko udashyitse. Kandi Peresi bisobanurwa ngo ubwami bwawe buragabwe buha Abamedi n'Abaperesi. Nuko Belushazari ategeka ko bambika Daniyeli umwenda w'umuhengeri n'umukufi w'izabo mu ijosi, kandi ko bavuga baranguriye ko azaba umutware wa gatatu mu bwami. Ariko iryo joro Belushazari umwami w'Ubukaludaya aricwa. Ubwo bwami buhabwa Dariyo w'Umumedi, yaramaze nk'imyaka 62 avutse. Ibyo Imana yavuze muri iryo joro birasohora, ndetse ni na kenshi cyane abantu ibyo bumvise, ko kugeza kuri uyu munota Belushazari yari atarizera ibyo Daniyeli avuze. Yumvaga wenda bishobora kuza nko mu kwezi kumwe, mu mwaka umwe. Ibyanditswe tuvuga ngo iryo joro Belushazari aricwa. N'ubundi ni Imana irarika, abantu bumva bagifite igihe, batereka mbanze nubaka inzu, reka mbanze ndangize kwiga, reka nanjye nshaka umugore cyangwa nshaka umugabo nk'abandi, nanjye mbanze ngira akazi nk'abandi, nziyegurira Imana. Ndetse ugasanga mu masengesho abantu basenga imishinga nk'iyo niyo bafite mu masengesho, babwira Imana bati ibi nubikora nanjye nzakuyegurira. Ariko ntabwo Imana izategereza ko wubaka inzu kugira ngo Yesu aze. Ntabwo Imana izategereza ko urangiza amashuri. Ibyanditswe biratubwira amagambo akomeye cyane mwasomye mu irimbuka ry'Isodomu n'i Gomora. Baranditse ngo umunsi wa nyuma w'Isodomu n'i Gomora wakeye nk'uko indi minsi yose icya. Izuba rirasa nk'uko bisanzwe, abantu batangira urujya n'uruza kujya gucuruza no kujya muri gahunda zabo zo kwishimisha no kwinezeza mu buryo butunguranye. Imana igusha umuriro n'amazuku kuri iyo midugudu yinangiye. Nta bundi bwishingizi dufite bw'uko ejo tuzabaho ngo duhitemo kujya mu ijuru. Reka wumva aya magambo niyo nifuza gusorezaho mu gitabo cy'intambara ikomeye, paje 345. Ni mu cyisho n'umuri cyitwa isuzuma rubanza mu ntambara ikomeye. Paje 345 haranditswe ngo icyo umuntu akoze cyose kinyura imbere y'Imana, kikandikwa ko ari igikorwa cyo gukiranuka cyangwa se ko ari icyo gukiranirwa, mu buhanga butangaje kandi butagereranywa imbere y'izina ryose mu bitabo byo mu ijuru handikwa ijambo ryose ry'ibinyoma, umurimo wose wo kwikanyiza, inshingano yose ituzujwe n'icyaha cyose gikorerwa mu rwihisho, imiburo yoherezwa n'ijuru cyangwa gucyaha kwirengagijwe, igihe cyapfushijwe ubusa, igihe cyakoreshejwe nabi, imbaraga zakoreshejwe mu kwimakaza ibyiza cyangwa ibibi, ndetse n'ingaruka zabyo zikomeye, byose byandikwa n'umumarayika. Buri muntu wese atekereza ibintu byandikwa imbere y'izina rye. Ijambo ryose ry'ibinyoma, babantu rimwe na rimwe njya mbona abantu batekereza hafi cyane kandi ari abantu bakuze. Umuntu niba ngo agiye gusabira umuntu akicara mu iteraniro ry'abantu akabeshya ku karubanda, nawe abizi ko abeshya. Umuntu yarangiza akavuga ngo ni umuco ubimutegeka. Iyo umuntu amaze kubatizwa abatanze ubuhamya by'uko aba umuturage w'ijuru. Amategeko y'ijuru aba agomba kumucira urubanza, gucirwa urubanza n'amategeko yo ku isi imbere y'Imana. Niba uyu muntu yaragize iyi ndahiro, ibinyoma byose azavuga icyo azaba yishingikirizaho cyose imbere y'izina rye birandikwa. Kandi icyaha cyakorewe ku karubanda cyaturirwa he? Mu gitabo cy'Imana cy'urwibutso umurimo wose wo gukiranuka wanditswemo ubutazasibangana. Igishuko cyose umuntu yatsinze, icyaha cyose umuntu yanesheje, ijambo ryose rihumuriza abandi, Imana ihabwe icyubahiro. Ubu ntubona niyo udafite ikintu wamarira umuntu ubona ari mu byago, ukajya kumusura ukamubwira amagambo yo kumuhumuriza. Ibi bintu Imana ibyitaho kandi ikabyandika. Irabizi ko nta mafaranga ufite, irabizi ko nta bundi bushobozi bwo kuzura umuntu cyangwa kumukiza mu buryo bw'igitangaza, ariko icyo wari ushobora gikoze, ufasha amaguru yawe n'itike yawe, uragiye uramusura uramuhumuriza. Ibyo bintu Imana irabizirikana. Ijambo ryose ryo guhumuriza abandi rihora ryibukwa muri icyo gitabo. Kandi umurimo wose w'ubwitange, umubabaro wose n'agahinda umuntu yihanganiye ku bwa Kristo, byose birandikwa.
nta kintu kimwe Imana yirengagiza. Reka mwumvire ijambo. Ubwo ibitabo byanditswe ku bantu byabumburwaga, imibereho y'abantu bose bizeye Yesu igaragazwa imbere y'Imana. Ahereye ku babanjirije abandi bose kuba ku isi, umuvugizi wacu yerekana iby'ibisekuru byose byagiye bikurikirana, maze asoreza kuba kiriho. Izina ryose riravugwa, urubanza rwa buri wese rusuzumanwa ubushishozi. Amazina amwe aremerwa, ayandi ntiyemerwa. Amazina amwe akemerwa, ayandi ntiyemerwe. Igihe hagize umuntu ufite ibyaha bicyanditswe mu bitabo byo mu ijuru. Mutega amatwi aya magambo, kuko ibi nibyo bihesha agaciro ikintu cyose dukora. Igihe hagize umuntu ufite ibyaha bicyanditswe mu bitabo byo mu ijuru, ibyaha bitihanwe ngo bibabarirwe, izina rye rizahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo. Ibyanditswe bigaragaza imirimo myiza bakoze bizahanagurwa mu gitabo cy'Imana cy'urwibutso. Kwihana by'ukuri kwacu niko kuzahesha agaciro imirimo myiza twakoze. Ibyanditswe biratubwiye ngo mu bantu bavuga ko bizera Imana, izina rya buri muntu wese rinyura imbere y'Imana. Amazina amwe akemerwa, ayandi ntiyemerwe. Ngo igihe hagize icyaha na kimwe umuntu atihaniye, uwo muntu agakomeza kukigundira, izina rye rizahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo. Kandi bitewe no gukomeza kwihambira kuri icyo cyaha, uwo muntu izina rye rigahanagurwa, n'imirimo myiza yose yakoze izahanagurwa mu gitabo cy'urwibutso. Niko dusomye mu byanditswe. Niyo mpamvu irarika Imana itanga ni ukugira ngo buri muntu wese yisunga amaraso ya Kristo. Icyo nicyo kintu kizahesha agaciro ibyo akora. Icyo nicyo kintu cyonyine Imana ibasha kwemera, cyane cyane ko ibyanditswe bitubwira amagambo akomeye cyane. Mu gitabo urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 2. Urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 2. Umurongo wa 8 turageza ku wa 10. Mwakijijwe n'ubuntu bwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo atagira umuntu wirarira, kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Dukizwa n'ubuntu bwo kwizera. Hari amagambo Pasiteri Kari yavuze ari kubatiza abantu, yanditse mu gitabo cy'Ibihamya by'Itorero volume ya 4 ku cyiciro cya 34 nacyo cyitwa urubanza. Ellen White yaranditse ngo buri muntu wese akizwa kubwo kwizera, ngo ariko buri muntu azacirwa urubanza hakurikije ibyo yakoze. Niyo mpamvu ibyo umuntu akoze byandikwa mu ijuru, kandi ibyo umuntu akoze biba bihishura kwizera kuzima uyu muntu afite, cyangwa kwizera kutari kuzima uwo muntu afite. Niyo mpamvu tubwiye ku murongo wa 10 ngo kuko turaba Imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Buri muntu wese wihannye, Imana imwambira gukiranuka kwa Kristo, kandi akagendera mu mirimo myiza yose Imana yateganije kugira ngo umuntu ayigenderemo. Nimwumvire irarika ry'Imana. Paje 346 isubi ya 2. Abantu bose bihannye ibyaha byabo by'ukuri, kandi kubwo kwizera bakisunga amaraso ya Yesu y'igitambo cyabo gikuraho ibyaha, bagiriwe imbabazi, maze izo mbabazi zandikwa imbere y'amazina yabo mu bitabo byo mu ijuru. Iyo umuntu yihannye ibyaha bye by'ukuri, Imana iramubabarira, kandi Imana yamara kumubabarira ikandika izo mbabazi imbere y'izina rye mu bitabo byo mu ijuru. Iyo ubutabera bw'Imana bumureze, Satani akaza kumurega azana ibishuko, imbere y'Imana atsindishirizwa n'ubuntu bwa Kristo kubw'imbabazi yagiriwe n'Imana. Buri muntu wese reka ye kumva yuko Imana twikoreje urusyo, ye kumva ko Imana duhaye ibintu umuntu atakwihanganira, ahubwo azirikane irirarika ry'Imana riri muri Ezekiyeli, igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 33. Buri muntu azirikane uyu mugambi w'Imana. Ezekiyeli 33 umurongo wa 11. Haranditswe ngo ubabwire uti, umwami w'Iteka aravuga ati, ndirahiye sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha, ahubwo nezezwa no k'umunyabyaha ahindukira akava mu nzira ye mbi maze akabaho. Nimuhindukire mugaruke muve mu nzira zanyu mbi, kuki mwarinda gupfa mwaba inzu ya Isirayeli mwe.
Uwiteka aravuze ngo ni ukuri ndirahiye sinezezwa nuko umunyabyaha apfa, ahubwo Imana irifuza yuko twahindukira tukava mu nzira zacu mbi. Imana irararika buri muntu wese kugira ngo yongere asuzume imibereho ye, kugira ngo yongere asuzume iminsi turimo, kandi yongere asuzume gahunda afitiye igihe kizaza, niba ari ukujya mu ijuru ahitemo amaramaje, kandi niba ari ukurimbuka ahitemo amaramaje. Reka buri muntu wese musabira umugisha, kandi umugisha ukomeye cyane uruta ibindi musabira, yitabira irarika ry'Imana ryo guhitamo ubugingo buhoraho. Imana kubw'ubuntu bwayo no kubw'imbaraga Mwuka Muziranenge ishoboza umuntu wese gukora ayo mahitamo mazima mu izina rya Yesu.